Tangira twibwira nitwa Nyandwi Venerande. Venerande mu kahe karere? Mu karere ka Muhanga. Muhanga hehe? Muhanga hariya hahoze ari Nyabikenke, wasigaye ari umurenge wa Rongi. Hanyuma Venerande, ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 25. N'itanu? Kuri ubu ngubu hari ikibazo ufite, ese ikibazo cy'ubuzima, ese ikibazo cyawe giteye gite? Ikibazo mfite nanjye, nagize ikibazo noneho mvutse mvukana ibitsina bibiri, cy'abahungu n'icy'abakobwa. Noneho ngiye kwa muganga, bampimye basanga icy'abahungu ari cyo gikora, banyemera ko bazamvura bigakunda. Ariko ubwo nyine ntarajya kwa muganga mbere, amabere yaratangiye akazajya amera. Noneho atangiye kuba manini, nkazajya nshaka umugozi w'urukweto nkayazirika ngira ngo asubireyo. Ahubwo noneho kugira ngo asubireyo akazajya agenda akura, byari byarabaye ibintu binini cyane, byarakuze byaraguye. Ubwo nahoraga nambaye nk'ibintu by'ibyenda binini ngira ngo nyahishe abantu bo kunsereza, kubera ko bibaga banserereza. Ariko biza kurangira bandangiye yuko hari abaganga bashobora kuba bamvura. Ubwo nibwo nagiye kwa muganga, ndagenda bampimye basanga igitsina cy'abagabo nicyo gikora. Noneho banyemera ko bazamvura bigakunda. Ubwo nibwo natangiye kwivuza. Ubu ngubu nari mfite n'amabere, wenda reka nkwe ku ngubu baranayabaze. Barayabaze. Bayabaze ryari? Bayabaze 2016. We bagira hehe? Baya bajyana bita Rwandegisi. Ni i Kigali? Hanyuma nyuma yaho birakomeza? Nyuma yaho rero ubwo ngubwo naje kuzagenda ndibwa mwene hano mu nda. Noneho nza kujya kwa muganga, nanone ngiyeyo bamataransiferi y'i Kanombe. Ngeze i Kanombe, umudogiteri wancishije mu cyuma ambwira yuko mu nda yanjye amabyi ari mu nda nyine, kubera ko ntabwo yari yarigeze asohoka. Arambwira kandi ngo mu nda harashyuha, ngo nibaramuka batayasohoye ngo nshobora kuzagira ikibazo cya kanseri. Ubwo nibwo yahise amarandevu yihuse nyine ambwira yuko ikibazo cyanjye ngo kiri rishanse. Nibwo nagiye nshakisha amafaranga, noneho ndagenda barambaga. Ubu ngubu barambaza hano ku nda. Ntacyo witwereka, ntacyo. Noneho barangije barayamanura bayasize hano inyuma, ahantu nyine mu gihu ngo abanze akomere. Noneho rero nyuma bakajya bampa randevu ngo ngende bambage, nkabura amafaranga. Kubera ko nanjye ubu ngubu nta kintu na kimwe nsigaye, ibintu byose narabigurishije. Ubwo rero nanjye operasiyo nari nsigaranye yari iyo kugira ngo bayasohore hanze. Noneho aho abakobwa bahafunge bahite bankorera umuyoboro mu gitsina cy'abagabo. None haracyarangaye? Haracyarangaye. Hanyuma iyo operasiyo wenda bakubwiraga ya irijanse, icyo gihe hari ryari? Aho icyo gihe bakubaga mu nda? Icyo gihe hari 2018. None ubwo ngubwo ugomba gukorwa mu gihe kitarenze igihe kimwe n'iki? Ubu ngubu noneho haranabyimbye. Kubera nabuze amafaranga yo kwivuza, kandi muganga yambwiye ko impamvu waba harimo kubyimba ari ugutinda kugira ngo ngende bambage. Noneho nabuze ubushobozi. Icyo gihe iyo operasiyo yagiye gukoreshwa bwa mbere, haba kukubaga amabere naho ngaho bakubaze mu nda kugira ngo ayo mabyi bayashyire ahandi, ni wowe wagendaga wikokora? Ni njye nagendaga ngurisha, nari mfite nyine n'agasambu mu cyaro ndakagurisha. Ukagurisha amafaranga angahe?
Ahagwishije bombe 800 yose yitashira mu operation. Eh yarashize. Ubusanzwe ukora iki? Ubusanzwe ngiye nakoraga akazi k'ubuyede. Ako ngubu karananiye kwako gutera ibintu biremereye birancya n'umugongo urancya nago cha kuba nakora ubuyede ngo mare umunsi wose nterura ibintu biremereye. Iyo sambo wagurishije se yari niyo warazwe n'abahawe n'ababyeyi cyangwa niyo wagiye ukuramo amafaranga abonaga mu buyede? Oya ubwo nyine ababyeyi bamaze kwitaba Imana none abasigaye turagabana. Eya ngaho rero nagwishije naho bari barampaye. Noneho mbere yaho watubwiye ko mabere yagendaga akura, urumva kiri umwana ntabwo wigeze ubibona ko hari harimo ikibazo? Narabibonaga ku buryo numvaga binteye n'ipfunwe kuko n'ahantu hose najyaga abantu baransezaga n'abantu bakaza banyiruka nkawa n'abashaka kumfata ngo banyambike ubusa. Ariko narabirebaga nyine nka buri kintu nabikoraho. Nibwo nyine nagiye mfata umugozi nkajya nyahambira ngo nyahishe cyangwa se nkafata nk'ibintu by'ibikote nkajya mbyambara, haba ku zuba haba mu mvura, nahoraga nambaye ibyenda binini cyangwa nk'igikote. Maze rero gukura nibwo natangiye nanjye gushaka kugira ngo nivuze, ariko ubungubu ubushobozi bwarandangiranye, ubungubu nta kintu na kimwe nsigaranye. Hanyuma ubwo uri umwana ntabwo ugeze uyiga amashuri abanza? Ntabwo nigeze niga n'ishuri na rimwe. Ko nanjye ababyeyi banjye bakiriho najyaga mbaza mama ati kubera iki mutigeze munangiza, akambwira ngo impamvu banze kuntangiza ngo kwari kugira ngo abandi bana batazajya bamfata bakanyambika ubusa. Niyo mpamvu yaguhaye? Numvise ufite n'izina rijya kumera nk'iry'abakobwa, ubwo ababyeyi bakubyara bumvaga ko uri umukobwa? Barambwiye ngo rino zina rya Finlandi ngo nanjye nari ndimo kubaza ngo kuba kibanyise izina ry'abakobwa. Noneho rero kubera ko bari abanyagatulika barambwira ngo bagiye kumbatirisha ngo padiri kubera ko yari azi ikibazo cyanjye. Ngo noneho ngo amazina banyise ngo padiri ngo rimwe araryanga ngo niwe wanyise ngo Finlandi. Bari bakwise irihe? Bari banyise Nyandwi Nzwe n'Imana. Padiri ahitamo kukwita Veneranda? Wowe yumvaga yabonaga ko uri umukobwa se? Ashoboka nyine nanjye ntabwo nzi impamvu yabinyise, ariko ngo yari azi ikibazo cyanjye. Ntahandi ababyeyi bigeze kukubwira ko bigeze basaba ubufasha wenda bikanga mu gihe wari ukiri umwana? Ntahantu bigeze babusaba kuko nta n'igitekerezo bari bafite. Ubwo ni ukuvuga ngo ubayeho wagiye ubaho ugenda ukwepa abantu kugira ngo batakwirukaho, nko guhabwa akato muri make? Ahantu hose bampaga akato. Aho ngubu nakoze n'akazi ko mu rugo nakoze nko mu ngo zirenga hari nka 200 kwa kwamwe nahageraga uno munsi bwacyo bakaba babibonye. Najya no kuvoma bagatangira kujya bansereza nkaba ndahimutse yenda njya ahandi ku buryo nagendaga mpava nta n'ukwezi gushize nyine ari ukugira ngo mpahunge. Uko kazi ko mu rugo gakoreraga hehe? Inaha i Kigali cyangwa? Nabanje kugakorera ahantu bita Muhanga. Ubwo nyuma nibwo naje inaha i Kigali, ariko nawo ntabwo nabashije kugakora nyine ngo mbe hagira ikintu nkakuramo kubera ko nakoraga nyenda nimuka wongeze n'ubundi bakanserereza. Nuko nguko nagiye mbaho. Nta mwibi bihe byose umaze nta bantu bigeze baguhohotera wenda ngo gusagara bitewe n'ikibazo ufite? Oya, ariko hari abigeze kumfata nyine rimwe bashaka kunyambika ubusa, ariko ntabwo babishoboye narakomereye barandekura. Hanyuma wenda nk'umuntu waba ufite amatsiko yo kwabimenya nk'uko ukomeze biba bimeze bite? Ukuvuga ngo nyine igitsina cy'abagabo kiba kiri hejuru, noneho rero icyaba mama gitere hasi. Ubwo nk'iyo ugiye kwihagarika bigenda gute? Kwihagarika nyine ubungubu nihagarika nk'aba mama ku buryo nyine nanjye ikintu kijya kintera noneho n'ikibazo cyane.
aje mbadi nkano ndi kumwe nabande nabona babasore nkabona wenda baje kwihagarika bagagara nkara hijya bakihagarika akongeye bigasaba nko gushaka hano ari toilette kugira ngo batambona cyangwa se bigatuma ndi nkano bishyuza amafaranga nyine bigatuma nishyura n'amafaranga yo kwihagarika kandi bitari ngombwa ariko muganga yambwiye yuko bazankora nyine umuyoboro bakawushyira mu gitsina cy'abagabo none nkakira icyo cy'abakobwa bakagisubizayo bazagifunga none umuyoboro bawushyire mu gitsina cy'abagabo ni ukuvuga ngo kuri ngo muganga arakubwiye ko ari urgence ari ukubyihutirwa ese yaba yarakubwiye igihe bitagomba kurenza kugira ngo byibura n'ukumva cyangwa se ukubona ashobora kuba yagufasha akurikije icyo gihe turi mu Rwanda nacyo ntabwo yigeze ambwira igihe bitagomba kurenza ariko yambwiye ko ari urgence kubera ubu ngubu nano harabyimbye harabyimbye nyine ubungubu no kugenda ntago ngenda nkozaho amaguru neza bisaba kugira ngo ngende nyatandukanyije ko yakozeho birarya ariko nyine ni ikibazo kuko na muganga yambwiye ko harimo ikibazo gikomeye ntago uribwa se ndaribwa nkajya numva nahora amashishira amashima ubwo rero hari igihe ndibwa cyane nkagenda hari utunini ngura muri farumasi bakatumba naturya ariko dogiteri yaratumbushije ariko nyine iyo numvishe nayo ndi kuribwa cyane ndemera nkaturya ariko yambwiye ko kurya ibinini atari wo muti w'ikibazo hanyuma ibyo binini bakora waguraga byari byo kugira ngo byifashishe mu kugabanya uburibwe cyangwa n'izindi mpamvu oya naba kugira ngo binyorohereze iyo nabiriye ntago ndibwa cyane ariko arakomeza akabyimba ariko sindibwa cyane iyo nabiriye kuri ubu ngubu uricaye mu rugo nta kintu urimo urakora nta kintu ndimo gukora ubu ngubu nta kazi nashobora hanyuma se hagati ahangaha mu gihe uzaramuka ukoze operasiyo nk'uko muganga abikubwiye uzahita ukira nzahita nkira iyo niyo operasiyo ya nyuma nsigaranye bayinkoreye nahita nkira bikarangira na bino bibazo byose no kubyimba byose no kubera yuko maze igihe narabuze amafaranga ubwo ni ukuvuga ngo uzasigana ikihe gitsina cy'abagabo cyangwa se cy'abagore ni cy'abagabo ku buryo wenda hari icyizere cy'uko nyuma yo gukorwa iyo operasiyo ukaba wabyatungana waba ufatwa nk'umugabo mu bantu ku buryo wanabyara ntapfa nk'umugabo kubera ko igitsina cy'abagabo nicyo kigira ubushake kandi bari banampimye nyine n'intanga zanjye babona n'iz'abagabo icy'abagore nyine nubwo gihari ikintu gikora ni uko niho ntihagarikira gusa ariko barampimye babona nta nyababyeyi mfite niyo mpamvu rero nanjye muganga yambwiye ko naba umugabo nta kibazo ubwo mw'ibi bihe byose wenda mbere y'uko utangira kugenda ugira ibyo bibazo byo kuribwa wumvaga kuri wowe uri umugabo usibye ko akanini wenda washobora gusanga ukoresha igitsina cy'abagore wenda nko mu kunyara wiyumva nk'umugabo ku buryo ibyo bibazo bikemutse ushobora kuba nawe watera akabariro nagatera n'ubu ngubu mfite umugore ufite umugore mfite umugore ariko nyine aba ari ikibazo ubu ngubu narwaye nta kintu nkimumarira umugore se ubwo mwashakanye ryari umugore twashakanye 2016 nkimara kwibagisha amabere ubwo nyine twarakundanaga nza kumubwiza ukuri kwa ko nanjye namukundaga arangije anyemera ko tuzabana arambwira ngo ntabwo ibyo byatuma nyanga kubera ko n'ubundi nandimo no kwifuza kandi nawe muganga yaratubwiriye hamwe ko nshobora kuzakira icyo gihe umukobwa aragukunda niwe wenyine wakubaga hafi mwakundanye igihe se kinini twakundanye hafi nk'imyaka 2.5 aremera yemera ko ibibazo ufite mwabibanamo mwaba mwarabyaye se twarabyaye dufite umwana umwe w'umukobwa ni ukuvuga ngo ubwo rero muri mu rugo wumvaga nta kibazo rwose ugatera akabariro nk'ibintu bisanzwe hanyuma we se ntabwo wenda nk'iyo yagendaga
abana bashaka ko wenda ba bamusereza ko abana n'umugabo ufite urukinyo bibiri baramuserezaga benshi akaze yababaye nyine akicara akarira ariko no akamubwira nyine ati hangane n'ubundi warankunze kandi twari twarabivuganye nyine nawe akambwira ati nakundi ariko cyane byamubabazaga tutari twabyara tumaze kubyara nibwo yagiye asa nk'umuntu nyine noneho utangiye kubyakira akavuga ati nta kibazo niyo banabivuga twaranabyaranye nta kibazo ibyo ntibareba icyangombwa nuko njye nawe dukundana ubwo rero mu rugo ukuntu tubayeho keka iyo umugore yabonye nk'ikiraka cyo guhinga bakamuha nk'igihumbi nyine akaba ari cyo dukoresha ko nyine tubayeho nabi kwanjye najyaga nkora ariko ubungubu umugongo ubundya keka wenda nk'iyo mbonye nk'ikiraka cyo gukata nk'urugo napatanye nkagenda nkakata aho nshobora nakumva naniwe ejo nkasubirayo kugeza igihe marangirije yari kuvuze ngo ugiye kunkoresha bubyizi nanirwa kuhakora umugongo urandya hanyuma ubwo buzima bwose ubonyemo n'umugore ntabwo yigeze yifuza wenda kuba yaguta ngo yigendere mbere y'uko abyara mbere bwo atari yabyara yajyaga babara akambwira ati ikintu kizadutandukanya nuko nta mwana gusa noneho icyo gihe nabuze n'amafaranga kandi n'abaganga bambwira ati hari ukuntu babidufashamo ubwo rimwe nibwo twajyanye i Kanombe abaganga bangira inama z'ukuntu nzajya mbigenza kubera yuko iyo twabaga turimo kubikora nararangizaga nkarangiriza narangiza amasohoro agaca aho abakobwa noneho bikameneka noneho muganga arambwira ngo ninzajya ndangiza nzajya mfata amasohoro mpita nyasiga ku gitsina cy'umugore vuba vuba ngo bizageraho bikunde arambwira ati ariko ushaka kuzajya ubyara abakobwa ndavuga ati nta kibazo nibashaka bazaba ari abakobwa nabo n'abana ubwo nibwo nagiye mbikora twamaranye nk'imyaka ibiri tutari twabyara abantu birirwa badusereza ubwo noneho ku munota wa nyuma nibwo umugore yatangiye kujya arwaragurika arwara iki yararwaye nyine akajya yumva mu nda ntabwo ameze neza tugiye kwa muganga bakabona indwara ageze aho aragenda atanze ibizamini bahita bamubwira ngo yarasamye ku buryo babimubwiye nawe yaje atabyizeye arimo kumbwira ati bambwiye ibintu ariko ndikumva nanjye ari nk'inzozi noneho nanjye abimbwiye numva ntabwo ndi kubyakira neza nkavuga ati ese ubu koko nibyo narongeye musubizayo mu mavuriro atandukanye atatu bose bakambwira ngo aratwite nyine ubwo ibyishimo byaratangiye biratwica nuko nyine aza kuza kubyara nyine mbwira utubwire muri make cyangwa se uturamburire wumvise ko watenda uravuga ati ni ibyishimo wumvise umeze ute k'uwo munsi numvishije nishimye cyane ku buryo kubera ibyishimo naricaraga nkumva ibintu biri ku buryo umubiri wose kubera ibyishimo nkumva neza nabuze ukuntu nicara nkumva n'ibyishimo nyine nazambona amafaranga buri kantu keza kose nkajya nkamuzanira mvata akana kanjye kazavuke kameze neza nawe nicaye nyine nawe imaze nko kugera nk'amezi nk'atanu nkazajya nicara ngenda nyikoraho ndi kuganiriza akana kuko nayo numva ariko bavuga ngo umuntu arakaganiriza hanyuma ubwo nk'abantu wenda bakunengaga cyangwa se bakujoraga ubwo icyo gihe bo babyifashemo bate baramwaye kubera ko n'umukobwa wanjye agiye kuza noneho aza ari fotokopi yanjye neza ibyo wabyaye umukobwa baramwaye nyine amagambo barayagabanya ariko nyine ntabwo bayagabanyije cyane kuko n'ubundi babazi ko ikibazo gihari ariko kuba twaranabyaye byonyine nabyo byaduhaye ikindi cyizere ubwo nyine mwakoze ubukwe bisanzwe mujya mu kiliziya mujya gusaba cyangwa se mwaragiye gusa muhita mwibanira twarabanye gusa ikintu twakoze twagiye mu murenge gusa niho twasezeranye nawe no mu bice by'iwanyu aho ngaho Nyabikenke oya no mu bice byo ku Gikongoro biri ku Gikongoro hehe za Nyamugabe none si icyo gihe nanjye nahita nibaza
tuvuge ujya urasabye cyangwa urasezeranye gusa twasezeranye gusa ntabwo nasabye kwa ko na bushobozi none se mwahuriye kumva ari w'inyamagabe nawe akari w'inyabikenya nawe yabaga ari azakimironko nuko mwahuriye nanga ya Kigali mukora ku kazi ko mu rugo mukaye muganya kuri wowe turabimubwira naye ntabimubwira nabimubwira hashize nk'imyaka ibiri tubana turi inshuti nyine tutari twabana wowe yabonaga nyine uri umuhungu yabonaga ndi umuhungu bitewe n'uko niba natangiye gukundana nawe nta mabere ngifite ubundi amabere niyo yatumaga abantu bose bahita babimenya ariko aho baya bagiye n'undi warandebaga ukabona uwo musore nta kibazo ni nuko nyine nanjye nashatse kubimubwira kubera numvaga nanjye mukunze kuko n'undi navuga ati nina nabimuhisha akazaza azabibona atarikaho kugira ngo azabibone ntabimubwire reka mbimubwire mbere arabyakira iwabo si iwabo umukobwa ntabwo bo barabizi ko bimeze gutyo ntabyo bazi kujyana n'ubu ngubu ntabyo bazi ni umugore ubizi gusa ataho ngaho arakaye naza kuza ko nibaza kuri ubu ngubu mu buzima mubayeho watubwiye ko isambu wari ufite wayigurishije kugira ngo wivuze umumagaye inani kuri ubu ngubu ubuzima mubayeho aho muba ese hari ikindi ugifite cyangwa se ni ugutungwa gusa n'iyo nshuro muca ubu ngubu nta kintu na kimwe ngifite ubu tunavugana rwose turi no muri piriyave twabuze ayo kwishyura inzu kubera yuko ibiraka byarashize mbere nyine bahinga imyaka niho byagendaga biboneka kandi nabwo igihumbi mirongo itatu gihita gishira ubu nyine turi gusenga imana sinzi ukuntu izaca inzira henda ngo tubone nayo kwishyura inzu yo kutwirukana kubera ko bamaze kuduha piriyave y'iminsi cumi n'itanu ubu mukodesha hehe dukodesha ahantu bita ikabuga kabuga muri rusoro mu bina ahangaha nari nzi kuba mwagiwe n'inyabikenya kubayo inyabikenya se twajya kumara iki kandi nta kintu kimwe nyifiteyo nabo tuvirimwe baranyanze nta nubwo nanakandagira kubera ko naba ngiye n'ubundi baba bagiye kunseka gusa n'ubundi bakwangiye iki se wumva indimi kubera ngurisha aho hantu barambuzaga ngo ni imihorere ngo ndashaka kuzagaruka kubatesha umutwe ubundi ngo nabiretse nk'uko ariko imana yandemye ngo ndibagisha kubera iki ndababwira ati njye nimuhamemagurishe nivuze imana nimpa ubuzima nibwo bwa mbere naza nabona n'akazi nkakora nkazaba nagura n'ahandi ubu ni ukuvuga ngo kuva icyo gihe wahagurisha ukagenda bakakwangira icyo ntabwo mwongera guhura cyangwa se ngo munavugane ntabwo turavugana rimwe nibwo nagiye kwa muganga nyine bagiye kumbaga hano ku nda bahamagaye barantuka ndabihorera kuva icyo gihe ntabwo nongeye kubahamagara none se ko wumva iyo nzu mubamo niyo mafaranga angahe babaheyeho piriyave n'ibihumbi bitandatu ubwo ni ukuvuga ngo ni icyumba gusa ni icyumba na saro uretse ko ubu nyine mbere kari twarayigiyemo nta sima irimo ubu baraje bashyiramo sima basizemo n'urugi rwa metalike bahita bayuriza bahita banaduha piriyave bayuriza bayishyira ku mafaranga angahe ibihumbi cumi na bitanu ubwo ni ukuvuga ngo nta bushobozi bwo kuba mwakwishyura iyo nzu mufite nabwo nabwo ukeneye kwivuza ntabwo none se ubwo hagati ahangaha nuramuka usohotse muri iyo nzu urumva uzerekeza hehe ubu ngubu nanjye rwose ubu sinzi nanjye ndagenda nkicara nkarira n'ukurira gusa ubundi narangiza nkihanagura gusa nirinda kurira umugore areba ngo natiheba ariko yagenye nkicara hano nkarira narangiza nkaba bateye n'ubwo uko imana izabishaka ariko izabigenze ubu nanjye ntabwo mbizi niyo amafunguro asubwe muyakura hehe amafunguro nyine yageze imana akabona icyo kiraka niyo dukoresha ariko iyo yakibuze ndafite nka magana abiri areba nk'ukuntu umwana ari we aragurira n'agafuka igikoma cyangwa amandazi kugira ngo nyine umwana atararira akaba ari we tubiha nyine twebwe tukaryama
Ubu ni ukuvuga ngo uramutse wenda unasohotse ntabwo ushobora kuba wakwerekeza wenda ku ivuko ho iminsi mikeya. Ntabwo nshobora no gukandagira ariko kuko nta kintu nawe njya kumara kuyiha ngo njye najya handikora hari batanze. Kubera ko baranyiyamye bambwiye ko kuva nagusha ngo njye kwivuza bambwiye ko badakeneye no kumbara no mu maso. Ni bakuru bawe, ni bashiki bawe? Ni bakuru banjye na bashiki banjye bose. Ubwo uri umwana wa kangahe mu muryango? Ndi umwana wa karindwi. Mu bana bangahe? Mu bana icyenda ariko bamwe batatu bitabye Imana. Ubwo ni ukuvuga ngo abasigaye rero bisa naho bagucira akatari urutega. None se ubwo ni nk'iki wenda wasaba abavandimwe muri ibi bihe bigoye urimo baba barakumva cyangwa se banakureba, ni iki wenda wabasaba? Cyane ko byanze bikunze burya abavandimwe umuvandimwe ahora ari umuvandimwe. Ikintu nabasaba, nabasaba n'ubundi kumpa imbabazi niba ndi kuba narahagurishije byarababaje kuko nzi ko ariyo kintu cyaduteranyije. Bakaba bampa imbabazi kuko njye n'ubundi mba numva ku mutima mbakunda kandi ntabacira n'urubanza. Mbere nabanjije kujya mbarakarira ngo nta n'ikintu bamfashije, ariko nkabona nabo ku bushobozi bwabo n'ubundi nta kintu bari kumfasha ngo wenda kigere kure. Nkavuga ati rero n'ubundi bemeze nkakomeza nkaba umuvandimwe wabo, n'ubundi ntabwo neze kuzasubira kubasaba ahandi kandi ko nahagurishije. Ariko byibuze nda bakajya banamvugisha nkajyana n'abasura nabo bakansura. Ni ibintu bibabaje. Nk'umwana wawe kuri ngo afite imyaka ingahe? Ubu ngubu yujuje imyaka itatu. Hanyuma hagati aho ngaho se umugore ntabwo ashaka ko wenda nk'ubwo buzima murimo bugoye, ntabwo ashaka kuba ateganya ko wenda nawe yakwitahira akajya iwabo, ntabwo ajya kugeza icyo cyifuzo? Icyo cyifuzo ntabwo yari yakimbwira. Ariko gusa nawe mba mbona ko bimubabaza ariko nkurikije uburyo twagiye tubana. Ahubwo nawe abasenga afata icyama byibuze nkabona nk'akantu ko gukora. Atuye nkajya mbona nayo kurya cyangwa kwishyura inzu. We nta kibazo mba mbona afite cyo kugenda ahubwo ababajwe n'uburyo tubayemo, wenda avuga ati wampa nk'akazi cyangwa ikintu cyo gukora nyine nkaba nabasha gukora. Kuko naba avuga ati wenda nkoze nawe ukaba wagira amahirwe ugakira, n'ubundi Imana yazageraho n'ubundi ikaba yaduha n'umugisha tukaba twanazabona n'inzu yacu wenda yo kubamo kera, ariko ntabwo abashaka kunsiga. Hanyuma kuri ubu ngubu wenda nk'abantu urimo usaba ubufasha kuri dash TV urasaba ubufasha kugira ngo ube wavurwa icyo kibazo ufite kugira ngo atazazana iyo kanseri, ndetse kandi nawe wumve ko uri umuntu w'umugabo wisange mu bandi. Nkaba navuga nti nk'abantu batureba, nk'abantu batwumva, mu gihe waba ubonye ubwo bufasha ukajya kwivuza, ikintu wumva uzakora uramutse ukize neza ukamera neza wumva ari nk'iki? Ikintu njye numva nzakora ndamutse nkize, uretse na kubanza nanjye nkashima nk'Imana mbere ya byose, kuko numva nyishima ahantu yangejeje naho ntabwo nari nzi ko nahagera. Ariko ikintu mba numva nakora kubera n'ubu ngubu nyine ubusanga nta mbaraga nyinshi mfite kubera umugongo, ariko ndamutse nkize nkaba mfite na nk'akantu nakora koroheje, nagakora nkaba nayo ndimo gushakisha imbaraga z'uko nazakira neza nkabona imbaraga no nkaba natangira gukora indi mirimo. Watubwiye ko witwa Veneranda, iryo zina wumva uzarikomeza nta kibazo cyangwa se uteganya wenda kurihindura kugira ngo bigenere n'izina ry'abagabo? Iryo zina rwose ahubwo no mu buzima mba numva nta muntu warimpamagara, mba numva nshaka kuzarihindura, ariko nyine nimara gukira nibwo nzarihindura nimbona ubushobozi bwo kuba nahindura, ko bambwiye ko hari ahantu ngo umuntu agenda akabisaba agatanga impamvu bakabimwemerera. Kandi nanjye nkurikije impamvu yanjye mba numva mbibwiye umuyobozi ashobora wenda kuba yabyumva akanyemera kurihindura. Uvuze ko bumva udashaka umuntu wakwita iryo zina, akenshi baguhamagara guhamagarira iyi? Akenshi bahamagara Nyandwi. Nyandwi? Nyandwi ni rya zina n'ubundi ababyeyi baguhaye?
hanyuma se umupadiri wakwise iryo zina aracyariho? Ntawe uriho, yarapfuye. Yari wa hariya Kanyanza, Nyabikenye muri paruwasi ya Kanyanza. Noneho nk'ubu bufasha kugira ngo ukorerwe operasiyo kugira ngo uvurwe, ni ubufasha bujyanye n'amafaranga ni iki? Muganga ntabwo yakubwiyeho? Muganga yarambwiye ko ari 2,000,000. Ariko nyine ubwayo nayo kwishyura ibitaro, ariko nyine haba hakenewe n'andi yo kurya. Ariko ayo 2,000,000 abonetse bamvura. Ubwo ni 2,000,000 muri rusange? Hanyuma noneho ubwo bukaba bwashyirwa hehe ubwo bufasha mu gihe bwaramuka bubonye? Ubwo bufasha bubonetse nyine umuntu yagenda akabwishyura. Ndavuga nk'umuntu nk'aba ngaba kureba, hari uwo uramutse wenda bubonye akabukusanya, yabushyira hehe kugira ngo agushyikirize? Nakubwira ngo namwe ndabizeye yabuzana akayabaha amafaranga. Cyangwa se nkaba nanababwira na nimero ya telefone. Nimero ya telefone yanjye ni 0,7,8,3,4,3,8,9,4. Ubwo rero ndumva sinzi niba hari ikindi kindi wenda warenzaho ku byo twamaze kuganira. Numva ikindi narenzaho nyine ari ugutakambira abagira neza. Ngo rwose umuntu wumva afite umutima wo kumfasha yabikora vuba, kuko ni ukuri meze nabi pe. N'umuntu atari bishoboka ngo nkoreneye yambure. Ariko mwebwe mwabibonye, ariko mbikoze bakabibona bagirana bagahinda kenshi, ariko nyine bamenye ko meze nabi. Meze nabi cyane. Ubu muri ibihe ntabwo ushobora ko watera akabariro? Ashika ubu ngubu ndarwaye meze nabi, ntabwo byakunda. Hanyuma se nuramuka ubazwe ugakira, wumva uzabyara undi mwana cyangwa wafashe izindi ngamba? Numva nzamubyara. Ahubwo ni uko ari ubushobozi mba mbona ntabwo mfite. Njye mba numva nitumi nababyara, niriya gahunda ya leta ari sinzi ko nayikurikiza bitewe n'ukuntu nari mbakeneye. Ariko nyine bitewe n'ubushobozi buke mba numva nzabyara nka 3 cyangwa 4. Wumvaga ushaka kubyara abana benshi? Numva nshaka kubyara abana benshi cyane, ariko nanone nareba ubuzima ndimo bati ntabwo nababyara batazananira, ugasanga babaye za mayibobo, nabwo bikambabaza. Cyaba binaniye nko kubarihira nk'amashuri, kuko nanjye banubwo neze mbavati byibuze umwana wanjye azige, kuko nanjye ari amahirwe menshi nagiye mbura. N'ubu ngubu nzi no gutwara moto, ariko nabuze provisoire kubera ntazi gusoma. Ubwo ni ukuvuga ngo abana batatu niho uramutse ukize rwose vuti, aba ngamba byaba ari mawe? Hari aho watubwiye ngo muganga yari yakubwiye ko unabyaye wabyara abakobwa? Yego. Ubwo ni ukuvuga ngo n'ubu ngubu niyo wanabyara wazajya ubyara abakobwa? Ni abakobwa kwenda, kubera Imana ishaka no kuba n'umuhungu, ariko itanamumpaye n'ubundi kama n'abakobwa nta kibazo. Dusoza tuvuge nk'ahantu uba, aho umukodesha, nk'iyo wenda bagushatse bahamagara Nyandwi nyine? Cyangwa bakahamagara izina ry'umwana. Umwana yitwa nde? Umwana yitwa Isimbi, Uwasi Simbi Feva Mico Myiza. Ubwo ari igihe bahamagara papa Feva cyangwa bakahamagara Nyandwi. None se ubwo nk'ubwo wo mu bana cyangwa se mu mutonye, nta n'umwe ahantu i Kigali uzi ikibazo ufite? Ntabwo bakeberwa, kuko nabo babirirwa banserereza baba babizi. Baragusereza cyane? Baransereza cyane. Ubu nawe byakubitira yuko mba ndi kuribwa, numva agahinda karanyishe. Ariko nk'ubu ndamutse nyize mama ati niyo banansereza, ariko nzi ko nakize nta kibazo ngifite, nta kazi kabi ibyo byabibare. Sawa, reka tugushimire. Ubwo Dash Dash TV izakomeza kugukorera ubuvugizi. Murakoze. Yego, namwe.